Abanyarwanda kazi y'inshuti za radio ijwi ry'impinduramatwara ndabasuhuje ni kamarade mani rakiza kuri tariki ya 26 z'ukwa 12 2022 nimugire agatimba cy'impinduramatwara kakandi kadushoboza kuguma kuri uru rugamba ko rwamera kose kakandi katugira arifiti yo kuba bacakara cyangwa se katuha imitekerereze iri ku rwego twumva ko ubutumwa buruta intumwa twumva ko kwigenga biruta ibintu byose twumva ko kugira ngo tuba bacakara bo ari we wese twahita mu rupfu ngaho ronda basuje mugera ku gatima kandi mu gatoza abana no bazagatoza abana babo kugira ngo batazahakwa cyangwa se ngo babacakara na buwari we wese ku butaka bwabo gakondo barazwe n'abasokuru ngaho rero mugera gatima cy'impindura amatwara reka basuzemwe muri Rwanda muri Kongo mbazirikana kwanyu kuko umusanzu wanyu ndetse na resistance yanyu numusanzu ukomeye kuri rugamba ariko hari igihugu cyacu gusa ariko kuri rugamba nkuko bizwi twese dushira hamwe twese buri wese atanga icyo afite reka nsuza abari muri Uganda n'abari muri Afrika muri rusange abari nyine Casablanca muri Maroc ndetse nsuze n'abavandimwe bari hano mu Burayi hano muri Australia muri Amerika ndetse n'ahandi ndabakunda kandi umusanzu wanyu ni nk'ugi ikomeye kuri rugamba ariko hari igihugu mwe mwitanga ntabwo mwitangira ubusa nkuko biri yivuga ngo nuko nyine ngo nzimirimo yawe rero igihe ukize imirimo yanyu urungano ruzimirimo yanyu ndetse n'ahazaza hazimirimo yanyu nimukomere cyane agatima cy'impinduramatwara amatwara mufite gatuma mudatezuka mu gihe abandi batezutse agatuma mugumwumva ku butumwa buruta intumwa aho gatima mwitangira abandi kabishwe nubwo babicariye babarebera muzakagumane kandi koko intwari niko bigenda so ikambasuhuze rero kuri uyu munsi rero turaza kureba uko situation yifashe ibintu biragenda bihinduka cyane uko urugamba rumeze ngira ngo jo nababwiye ko nyine ingabo zari kibumba zerekeje zakishishe imirwano rero muri RDF amasisi yarabaye kuri posisi itandukanye kuri RDF amasisi yarabaye nyine ku ahantu hatandukanye muri birabyo hose hari intambara nkuko bisanzwe nyine intambara ndi kugenda kubera ko nyine RDF M23 iri muri attack abantu benshi cyane ariko so ntawunzi ko biri bugende ariko nyine sinzi ko biri bugende ariko niko bimeze so aha rero ntabwo ndi butinde muri bingi za detaye ahubwo ndaza kubabwira muri rusange aha ngaha nyine inkuru iriho nuko bavuga ko urabona ko ibinyamakuru bya Kigali byatangiye kwandika ngo haje ngo abantu muri jeu étranger baba France ntuzane ni ingabo zikora mu gisekere cy'u Faransa ariko nyine ziba zifite zikunda koherezwa hanze ni ingabo zifite imyitozo yihariye iri ku rundi rwego ikomeye cyane ku buryo ni ingabo zatangiye ku itariki ya 10 z'ukwa gatatu igihugu cy'1931 ni ingabo rero zimaze igihe ariko zikorera nyine mu ishami rya gisekere cy'u Faransa so ubwo rero iryo shami ry'izo ngabo ni ingabo zigibwamo n'abantu b'abafaransa ndetse n'abanyamahanga niyo mpamvu yitwa regio étranger bivuze ngo niyo waba uri umunyarwanda umukongomani ufite ubwo bushobozi wakwandika ukagenda mu Faransa ukora imyitozo cyangwa se ukareba ibyo basaba nuko nyine ukinjira muri izo ngabo so rero ni itsinda rinini kandi ufite imyitozo rifite infantry rifite cavalry rifite engineering rifite na airborne urumva ko ni ingabo zifite imbaraga ntabwo ari ingabo ntabwo ari itsinda ntabwo ari itsinda ryoroshye ko nyine nko mu gihe cy'1930 kugera muri 1947 zari ziri muri Algeria zarwanye inka mu Butaliyani 1859 muri Mexique 1863 kugera muri 1937 pashe intambara za Franco Prussia ngira ngo murayizi intambara ya 1870 aho ngaho naho bari bahari subaje barwaye intambara nyinshi cyane itsinda rizwi cyane kandi yagiye abantu bagiye batandukanye ku isi hose aho rivari kagera so ubwo rero urumva ngira ngo ni itsinda rikomeye
ya nubu ngubu ngira ko murabizi ko ari abari kurwanda ku ruhande rwa ikirene uyu munsi muri region étrangère. So ubwo rero ntabwo ari abantu mugomba mugomba ku gupfobya cyangwa se kwibwira ko ari itsinda ritoya, ni abantu baba basa n'abatarurwara batagira amaranka, bagira abo bita no commissioned and warrant officers. So ntabwo ari igisirikare kikiri aho ngaho, noneho bagendera kuri seniority echelons, cyane uvuga ngo bagenda ku bya seniority. Mbese ni igisirikare giteye ukwaryo, ni itsinda riteye ukwaryo ryo kurwana just. Yaravuga rero ko riri muri Congo, ariko igisubizo nuko ntari hari, ahubwo ni nk'uko intambara igenda. Nababwiye ko hari kubera ko FPR M23 adafite impamvu yo kurwana, bageze muri gereme mediatique, ndetse ibingibi ni ikintu kirekire kuko barashaka just kubera ko babona bari gutakaza uruhande rwa West rwabashyigikiraga, ndavuga Abongereza, Abanyamerika, Abafaransa n'ibiki byose, barashaka kwerekana ko nyine Congo yagiye ku ruhande rwarashaka kugira ngo nk'aba agent nyine kugira ngo ibihugu by'uburengerazuba bibafashe just kurwanya ibyitwa wagner group. So izi ntuza y'irejo étrangère hamwe n'iki ahangaha mvuze irejo étrangère, ariko harimo n'abita bavuze no kuba wagner. Abagwine rero ni sinana n'uburi kabuhari uryo mugabo z'uburusiya, ngira ngo murasizi ko ari zo ziri kurwana ahantu hitwa Bakhmut muri Ukraine. Uyu munsi ni ingabo zikomeye cyane zimeze nk'ikindi nk'igisirikare mu kindi, ariko ni nka itsinda ryigenga, ariko n'ubu ntiryigenga kuko rikorera munsi rikorera munsi y'ingabo z'Uburusiya n'ubundi, uretse ko risa n'iryigenga ni nka inite mbese yigenga muri rusange, kandi igiti inite yigenga mu gisirikare cy'Uburusiya. So iryo tsinda rero naryo bavuga ko ngo riri Goma, baravugamo abantu benshi ngo abacanshuro bo muri za Romania n'ahandi, mbese baravugamo abantu benshi cyane ngo bari hariya bageze hariya i Goma, ariko nyine ni misinformation ya Kigali kugira ngo nyine barebe ko batsinda intambara ku rwego mpuzamahanga, kugira ngo berekane noneho bave mu ntambara ariko barwanira uburenganzira bwabo, ahubwo mbese baba bacanshuro ba West. Nibaza ko ibi ntabwo ari ibintu umuntu yapfa gusobanura mu magambo makeya, ibintu bikomeye nyine. Ubwo intambara yo mu 2023 yavuye yaretse kwitwa iy'Abatutsi, kubera ko yabuze isoko yo kwitwa iy'Abatutsi, barashaka kuyigira noneho guhagararira West mu kurwanya Wagner Group cyangwa se n'izindi groupe étrangère cyangwa se n'izindi groupe runaka za mercenaires n'ibiki byose, kugira ngo aricyo bazana ku meza. So aha rero ngira ngo twebwe tuzi umwanzi duhanganye nawe, tukaba tuzi ibyo ashobora gukora n'igihe yaba atabumbuye umunwa, tugomba kubisobanukirwa neza tukanabitahura kugira ngo ikinyoma ntimukazakigure. Ni ukugira ngo barashakire impamvu barwaniraga yarangiye yabuze isoko, barashakire impamvu yo kurwanira. So nuko bimeze kandi barimo barakubitwa inshuro ahantu hose. So ese none ubundi Kongo mbese ubundi ubikeneye Wagner? Ntabwo bakeneye mu by'ukuri, ntabwo Kongo ikeneye Wagner, ntabwo ikeneye rejo étrangère, uretse ko ari n'uburenganzira bwayo kuba yakwivuna umwanzi wayiteye ikoresha uburyo bwose, kuko ntekereza ko za sadeki ziracyariho no muri Afurika yakuramo abarwanyi, ikeneye abarwanyi ntiyababura, baruzuye ahantu hose muri buriya bihugu bya za sadeki na za Afurika y'Amajyepfo n'ahandi hose, no mu Rwanda bashaka, no muri Uganda yabavanayo, abarwanyi ntabwo babuze, upfa kubusha ufite uburyo bwo kubankadara, kubabonera ibyo bakeneye no kubaha ibikoresho bakeneye, bakakurwanira ukanabahemba, ntabwo babura hariya mu karere ku buryo ari ngombwa ko bajya kuzana abo Wagner so cyangwa se na za rejo étrangère. So rero aya ni amayere y'umwanzi kugira ngo agende yereka Abanyamerika ati yes, ati mureke ngewe bafashe, cyangwa se Abanyamerika bamwitabaze kubera ko badafite andi bahitamo. Ariko nibaza ko leta ya Congo na Tshisekedi bari smart enough cyangwa se bafite ubwenge buhagije bwo gushobora gukomunika muri iki kintu, kugira ngo umwanzi wacu ari nawo wabo abura amajyo areke kuguma kudurumbanya akarere uko yishakiye. Cyo ngira ngo insinzwe rero ntabwo tugaruke kuri insinzwe n'iyi tekiniki yo gushaka gushakira impamvu yo kurwana muri Congo, reka tuse nabikomereza kuri insinzwe ya RDF muri Congo. Mbibutsa ko insinzwe
ya RDF M23 ntabwo twebwe idukuraho umuje ingo yitwicayeho nubundi wa muhinzi uhingiraga ibirayi barangiza bakaza bakamwe mpoza igiciro ndetse nubabigurisha cyangwa uhingiraga umuceri cyangwa se uhingiraga utujumba ahantu bakaza batahinga ibigori igitazagira cyavanamo akaboko buhingwa nganura rugo ngo ari guhingira inganda inganda tazi yo ziba zitagice zimumariye ibyo nta kintu bihindura twe tuzagomba kuba bacakara cyane ko impinduka yose burya yabaye mutayirimo ngo mwe muyikontrola nta impinduka zose nta ntacyo mwazi ntacyo twazitegamo so uko iyo niyo yarite abwo nge nje hano kubabwira ngo ngo nibigenda gutya ngo bizagenda gutya oya burya nta wundi muntu nta muntu wakubohora yakubohoye nawe burya rakubohora nta muntu wakubohora umugabo aribohora ni wowe ubuze icyo ukeneye nta muntu wakubohora ureze ko situation nkizi nyine twebwe dushobora kuzi profita natwe kuko timing bura igihe ni ikintu gikomeye mu ntambara zose turwana igihe ni ikintu gikomeye ugomba guprofita ukazi ukamenye ugakoresha igihe neza cyangwa se situation ngira ngo ubushize nababwiye ko intambara buryishingano z'umurwanyi w'inyeshyamba ntago ari gutsinda intambara ngo mutsinde uwo bahanganye direct ahubwo ni ugukora ku buryo urugamba rugopororonje intambara ku buryo urugamba intambara imara igihe kirekire kugira ngo nyine ubuhari nyine uzategereze igihe ni nabyo burya abantu b'umunyenzi bashoboye gukora ndetse n'igikorwa kiri excellent wari wose kuye kubashimira ndavuga tureme mu buryo bwo kurwana tutarebye ibindi byose tutarebye niba hari barafite impamvu barwana cyangwa se niba ntayo tutarebye kujyanye no kurwana ni igikorwa bakoze neza kuko babashije kurwana bavuye ku butegetsi barwana nk'inyenzi baratsindwa ariko baguma iyo spirit igumaho nicyo cyatumye barwigiye bajya no mu bisirikare nuko barafite amakuru y'inyenzi ko zarwanye kandi ko nabo bagomba kurwana so ibyo rero ntekereza ko natwe ari byo tugomba guprofita tukamenya ko igihe kirimo kigenda cyegereza abantu bakiyoruganiza bagashaka ukagerageza kwiyomforoma ukareba uburyo ukeneye wa joininga cyangwa se waza mu rungano nk'abandi ugafasha gutanga umusanzu wawe kuko igihe cyo kuba tugomba kugira icyo dukora cyangwa se kuba tugomba kugira icyo tumara kirimo kiraza kandi kirimo kiregereza so insinzwe rero ya RDF M23 muri Kongo ntabwo nta kintu twebwe izatwungura gusa ikiza cyayo nuko RDF M23 abafashe kara karere twebwe nk'abacakara bahingaga niba umuntu yahingaga kilometero kare azahinga kilometero kare 10 nicyo kibazo cye nicyo kibazo cy'uko RDF M23 abafata kare ya karere ni nk'uko wabo n'umucakara niba uri umucakara w'umuntu ufite hegitari 10 nuna akagura irindi taka rya gitari 10 nubundi ni wowe ukora ka kandi wakoraga ukazanajya guhinga muri za zindi hektare so mukuru twebwe inyungu wende twavugamo nizo ariko abantu bacu basaga makupa kungoyi bazanaguma kwicwa uko byagenda kose so twebwe rero ahangaha turasabwa kwiyoruganiza nk'ibisanzwe nk'uko intambara zagirira zigenda birasaba kugira ngo twiyoruganize noneho natwe tugire ibyo dukoze kugira ngo impinduka zishobora kuba mu karere zizabe koko tuzifitemo imbaraga dufite n'ubushobozi bwo kugira ibyo twahindura so aha rero ni ikintu nyine ngira ngo nkuru kuvuga nti umwanzi ugomba kumwigiraho utamwigiyeho arakwigisha ngira ngo noneho kudushobora kureba kubera iki M23 yatsinzwe na RDF kandi ibi bintu tukabikuramo isomo ntitugiye gusa dukurikira gusa ngo twumve ibiganiro bikorwa ngo twumve ngo turebe ibintu biba ibindi bize byirepete nta somo dukuyemo kimwe mu bintu bituma iyi ntambara RDF turubitsinda ni ibintu bitatu preparation y'intambara intambara ubundi preparation ni iyi preparation y'intambara ngira ngo mwabonye ko nukuba nta mpamvu bari bafite barwanira birabago noneho rero bategu muri preparation yabo babura impamvu yo kurwanira noneho bapfa gufata icyemezo barabo noneho babarirayinga ku mbaraga bafite icyo bita kurirayinga ku mbaraga cyangwa se kureba ku mbaraga ufite utaza amakuru y'ibiri imbere ugashora ingabo gusa ngo nuko ufite ibifaru nuko ufite abasirikare nuko ufite ekonomi ugashora ingabo gusa utaza aho zijyanye zikarimbuka ngira ngo ejo bundi twarebye ku bya General Lee muri Amerika rwana n'ingabo z'aba Union uburyo cyazi yarafite ingabo zikomeye ariko akazibwira kwataka abantu bari kuri high ground barangiza bakazitsemba zikarangira intambara ikanarangira atsinzwe so ibyo rero ngira ngo ni nako byagendekeye uriya mujenerali w'umufaransa wayoboye ziriya ngabo zari muri Indochine muri Vietnam
ngira ngo ya ntambara iyi murayizi ntuza yo muri Vietnam hari igihe abafaransa baza gutsindwa na shenanyinshi yap nawe nuko byamugendekeye babashe ingabo bazimanura mu mitaka bazikubita hariya barangije bakanze mbarebere neza ibyo ahariho hanga kugira ngo abashaka gukora ubushakashatsi ubundi muzashobore kubibona ya ngira ngo rero nagira ngo mbarebere neza ko ahariho ngira ngo mu ntambara ya Indochine Indochine ngira ngo mu ntambara ya Indochine murabyuka muri Vietnam ubwo abafaransa ubwo banga mbese nyuma y'intambara intambara irangiye banga ko mbese abafaransa bigenga nyuma y'intambara ya kabiri y'isi banga ko abafaransa bigenga murabyuka ko mbere y'uburyo yabongereza yesu ari mbere y'abafaransa mbere y'abanyamerika uburyo habanje abafaransa yumvikiye mu mwaka wa 1954 ngira ngo murabyuka ko amerika sore abafaransa batsinzwe ruhenu muri Vietnam ahantu bari bakamutse muri Vietnam y'amajyaruguru ahantu bita M23 fu ya aho ngaho rero hari ikintu ndaza kwasanisha n'ikiganiro cy'uyu munsi ndetse n'intambara iri kubera muri Congo kubera ko harimo ibintu bibiri harimo ibintu runaka bijyana ibintu bijyana birimo harimo ikintu cyitwa arrogance yatumye abazu France zitsindwa no kutagira impamvu yo kurwanira ndetse no kutamenya no na préparation idakwiye ari nayo yatumije batsindwa ntiyo bigize bitegura bafashe ngo barazigurutsa bazikubita byemvenfu barirayinga gusa ko bazi neza ko bafite imbaraga bari bazi gufaransa bafite imbaraga bari bazi ko Vietnam n'abantu basanzwe abaturage badafite imbaraga ndetse banarishukaga yuko mbese ko niyo baravuga ngo niyo abasoviete bahimbunda aba Vietnam cyangwa n'abashinwa bakazi baka ntibashobora kuzikoresha noneho baragenda bafata ingabo bazija byemvenfu zari na nyinshi zirahagera rwose bagira ikintu cya ruganse gikomeye cyane ndetse bashyira amaposisiyo bahashira akabwa k'indege bashyira amaposisiyo ku ruhande ariko hari indi misozi myinshi ihakikije ntibigera banayigeraho umugabo witwa jenerali yap aragenda azamura Vietnam bashira imbunda hejuru ku buryo bya intambara itangira babujije ntuza indege z'abafaransa ntizashobora kugwa ku kibuga cy'indege kubera ko aba Vietnam bari bazengurutse hejuru kandi barashize imbunda zirasa indege ku buryo byabaye katastrofe kubera preparation idakwiye na RDF M23 rero yagize ikintu cyitwa kutagira preparation ntibapfa kugenda nta mpamvu yo kurwana abaturage badateguye ubungubu biriska ko imitwe y'abarwanyi yose bitura hejuru ikaba barasa aho banyuze hose bafotora ngira ngo iriya dokima nahoze mvuga ya Rune irerekana amafoto biragaragara ko hari abaturage bagiye bayafotora bibire mu mazu yabo ndetse harimo na ya drone ariko biragaragara ko abantu bayafotoye n'abaturage so aha rero ngira ngo ibyo kudategura intambara natwe tugomba kureba isomo twabivanamo niyo mpamvu nababwiraga ko si wasuku imeze kose natwe tugomba kuba tumire ku rundi ruhande twitegura kugira ngo tutazagwa muri iri somo tutazatwigira isomo ry'umwanzi duhanganye ndetse tunarebana ni na historical evidence ndetse n'ibindi byabaye mu mateka ikindi kintu rero buriya ni ikintu cyitwa arrogance n'ubuhubutsi cyangwa se arrogance n'ubuhubutsi ariyo twavugaga mu ntambara ikintu cyitwa arrogance n'ubuhubutsi igomba kurangira ngira ngo ikigomba tugomba kunaka kuza kukirinda ntiturebe ngo RDF Ventura ngo bari gutsindwa ngo nta mpamvu afite yo kurwana ngo biza no iyo ni arrogance ndetse n'ubuhubutsi cyane ko tuzi neza ko tutari prepare natwe ubwacu kuba twagira ikintu twakora tugomba kubyirinda rero ibi ngibi abafaransa barabikoze byemvenfu ngiye kuba nk'urugero wenda mu general wari uyoboye ziriya gabo yafashe ntuza nyine ya trip crack kera kibuga cy'indege bise muri rankambi yose y'abafaransa yarafite imbunda zikomeye rwose n'ibiki byose n'ibifaru arangije ntuza defense ya mbere ayitwa yibitiraga abakobwa b'amahabaraye defense yose yasitiraga abakobwa b'amahabaraye defense ya mbere yayise ngo ni Isabelle urumva indi Eliane Dominique Beatrice Gabrielle Claudine Higuette
Françoise na Anne Marie. So mizi rumva iyo arrogance se nta nubwo na we ubwe yuvu urabona ko psychologically we ntiyumvaga yumvaga mbese ari ibintu biza kumworohera ariko birangira bamurimbuye bamufatana ingabo nyinshi bamwica ingabo nyinshi ku buryo yagiye afite isoni abasirikare bamwe bagiye birasa abayobozi bakuru b'ingabo bagiye birasa bari hariya bamwe bagiye birasa rwose murakikubitegere nada ati atumva ukuntu azasobanurira abafaransa ko mu Vietnam yamuguye hejuru akamwica ingabo zingana kuriya s'il vous plaît. So rero reka kandi nkabumvishe kandi zaka ka jerari muganga ubyo kiyemeraga uvuga ngo Kongo ko yafataga Kongo n'ahantu biraza kuba bitandukaniye n'uyu muyagwa mu Faransa wari bo yitiranya ibyicorekeze na za defense. Kwitwebwe je ngira imana rwose intambara zaza kuko zishize bansezerera nyine nata. Ariko twaranavuze ngo ibyo biraka tuzajya tubirangiriza hirya iyo ngiyo hano Rwanda Rwanda ni ruto ntabwo twashyiramo ibisasu hirya icyo kuko bafite ibihugu binini bivaga byacu tukabirangiza kandi abamotari nta kibazo bibateye hari igihe njya mbona aho twagiye basenga mana yacu rwose udutsindira intambara ku mutima nkabona imana yanjye iri sengesho nturyo kuko jyawe intambara ndazikeneye ariko hirya iyo ngiyo oya nkeneye ko duhurira iyo ngiyo ibibazo byacu tukabirangiriza iyo ngiyo ariko atari hano hafi kandi kujyayo biroroshye dufite Rwanda ya ntabwo tukigenda n'amaguru ubundi twaruhaga tugenza amaguru cya gihugu kituruta ubunini inshuro 89 tukakigenda amezi 9 tukaba tugeze aho gihana umupaka n'ikindi amezi 9 ariko ubu Rwanda ya hakamanuka twe tukarangiza ikiraka tukagaruka twibyinira intsinzi ya abanyarwanda kazi rero ngira ngo mwabyumvise ibyo yavugaga so ayaganiraga n'abamotari nyine mu gihe iranama ya fara ya ntuza ya irabira byabongeza bya commonwealth byagomba kubera I Kigali ya arimo avuga uburyo avuga intambara uruva arabyita akantu gatoya ariko urebye ibirambo y'abana b'u Rwanda bari hariya abasore b'abasuriye tanabariyete n'abakapiteni rizome de troupe zose nakubwira barapfa nk'ubushwirire apfa nk'ubushwirire atambuka umuturage akamurasa agatambuka umusirikare akamurasa babuze ko iyo bacana nayo bamira ya so ariko natwe ibyo ntabwo biduha umwanya wo kugira rugansa ahubwo bitwereka ko urugamba niho rwatangira nta naho ruragira mfite niho rwatangira so hari isomo tugomba kuryigamo nako tukarimenya ibyo cya preparation no kwirinda guhubukana na arrogance ngira ngo arrogance murayize no na preparation icyo yakoze ngira ngo kubi RDF yarateye igafata igihugu cyangwa z'inkotanyi zarateze igafata igihugu kiragihe murabizi ko habaye imikino cya arrogance ngo ni inkotanyi n'inyenzi inkotanyi ifite imirizo abantu bibiyona inyenzi inkotanyi ifite imirizo ariko gusuzugura umwanzi no kwibeshya uyu ngo ubu ngubu rero ndabona sinzi niba n'iyushe nari muganga Jean umuganga n'umusirikare mwiza n'umusirikare warwanye zira ntambara zo muri Congo arazizi uriye ntabwo ari umusirikare woroshye ni umwe mu bajenerali babaye muri infantry igihe kirekire kandi akoranira za operasiyo zikomeye ntabwo ari umujenerali uraho ngahushije uraho ariko ni vitaro gans ikintu vitaro gans ikintu gikora ishyano cyane ngira ngo undi muntu wagize arrogance ikomeye n'ura mujenerali izina rye rirantorotse n'umwe mu ndaza kubashakira izina uriya wari uyoboye ingabo z'abanyamerika muri ntuza muri Korea y'Amajyepfo jenerali Makata ingabo ze baragiye kuzumara ingabo ze zari zigiye kubushiraho abashobora bagiye kuzumaraho ndetse nayo bagiye kumufata so ibintu rero bya arrogance ni ibintu bigomba kwitonerwa cyane muri situation turimo ya ikindi kintu nyine ntekereza ko iki kintu kigamije cyo kuvuga ngo zantuza za wagina cyaba canshuro n'ibiki byose bakajya kuba canshuro bashaka gukurura Amerika ikintu cyo bita indirect attack umuntu kwataka ariko atabikoze akabikora indirect ntabikore gutyo akabinyuza muri ibi ngibi nyine n'uburyo nyine bukura ko bamaze gutsindwa direct attack ubu ngubu bari nta preparation bakoze barimo nyine
baragishaka gukorera gutera Kongo mu buryo buri indirect kugira ngo bongere babone impamvu yo kurwana, ari nabyo nako tugomba kujya twitoza tukanamenya, tukamenya ikintu cya flexibility, tukamenya ikintu cya timing, tukamenya uko ibintu byevoriwa n'uko bitevoriwa, dukurikira umwanzi wacu umwanya ku mwanya, kuko umwanzi ugomba kumenya nawe wimenya ukamwigiraho na ukigira muri experience zawe, ntabwo ari bibi kwigira ku mwanzi wawe, ntabwo ari bibi rwose nimukanye mu byanga, ni byiza cyane kuko nawe afite ibindi byisha twigiraho. So ubwo rero nyine ikindi nyine cyabatsinze ni ntuza ni deception, deception ntibashoboye kwikora, ntibashoboye kudisova Kongo ubu ngubu z'umwanzi wayo, niko sa rikomeye ntibashoboye kubeshya Kongo nkuko babitekerezaga, uko muganga yatekereza ngo barurira ngo bakagenda ngo bakigarukira, ntabwo ari byo, ntabwo ari byo, ntambara z'ubushize ntabwo na tekinike z'ubushize ntizishobora gukora muri preza. So muri make rero bavandimwe, nuko guko byifashe ni nicyo ngicyo numva twagakwiye kuba twigiramo ikintu cyitwa preparation, kugushobora gutegura ibintu byawe. Niba tuvuga ngo tuzataye iwacu ni ibintu bigomba gutegurwa, tukemera tukajya muri process, ntimwumve ko hari ibintu bishobora kuzaba ngo isaha imwe cyangwa umunsi umwe ngo hari umuntu uzabikora, ahubwo twiwe nk'abarwanya impinduramatwara tukemera tukajya muri preparation, kuko niba ari ikintu gikomeye ku rugamba ni ikintu cy'ubuhubutsi, guhubuka, guti guhubuka, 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 guhubuka na arrogance. Guhubuka na arrogance, ntabwo ubukira urugamba, nta na arrogance muri urugamba. Nubwo bimeze gutyo, umwanzi arakomeye, afite imbaraga. Urizi ko nubwo afite imbaraga anakomeye, twebwe turazimurusha, dushobora kumutsinda, ariko ntabwo ari umuntu wo guhubukira, ntabwo ari n'umuntu wo kugira. So aha rero iri kose yakoze ahubukira Kongo yinjira muri ya ntambara, urabona barayitangije ko ntibazi uko izarangira, n'ubwo bafite ubwoba ko ishobora kurangira batanakiriho. So uretse ko ntashidikanya ko Makenga wari intambara ya nyuma ndetse na Kagame intambara ya nyuma ashoje kuri Kongo. So ariko twebwe tugomba kumenya icyo tugomba gukora muri iki gihe. So rero nta handi insinzi iva mu gutekereza cyane, kwicara abantu bagatekereza, bagafata umwanya wo gutekereza, bagapanga, bakongera bagapangura, bagapanga. Ariko na n'ubundi ntitubyitiranye, na n'ubundi ntabwo gutsinda intambara bivuze gutinda cyane, oya oya, ahubwo bivuze just gufata igihe ugatekereza ariko ugakorera mu gihe. So ngaho rero bavandimwe, mugira agatsima cy'impinduramatwara, nuko byifashe naho ngaho bigeze, ubwo nyine M23 RDF bagiye muri iki kintu cya propaganda, ubwo rero nicyo barimo, ariko ntibicaye, nabo bari gukora, bari kureba, bari gushaka aho banyura naho bapfumurira. Nubwo insinzwi iyo ari inevitable bagomba gutsindwa, kandi nongera kubagira inama ko niba bashaka kuzagumaho naho i Rwanda bita ngo ni nahoze numva abantu ngo niba arabo mu isoko ngo bita ngo umuke gicumbi cy'abatutsi, nkaho abatutsi ari bo bene u Rwanda bonyine, abandi banyarwanda atari abanyarwanda. So niba bumva bishoboka izirango za RDF M23 baze bacyo bakazikura hariya maze atararenye inkombe, nyine abagira inama yo guhunga. Ni muhunge rwose, ni muhunge, kuko nta mpamvu mufite yo kurwana, nta murari mufite, nta preparation mwakoze, murahubuka, ntimwashoboye kubeshya ikinyoma cyanyu nticyafashe, mbese imbuto mwateye ntizeze, ni mutahe, ntabwo byakunda. Gusa nongera nzahora iteka mvuga ko iyi ntambara ni intambara ya RDF M23, aho gatsiko ka bamwe mu batutsi umva ko ruta andi moko ari mu karere, ntaho bihuriye n'abatutsi nk'ubwoko. Abatutsi muravandimwe bacu b'abanyekongo, baba abanyarwanda, baba abarundi, baba hehe, muravandimwe bacu, kandi dufatanije urugamba rwo kubohora akarere ngo akarere kagire amahoro. Ndabasuhuje mu mwese b'inyangamugayo, mwe bahutse b'inyangamugayo, mwe batutsi b'inyangamugayo, namwe bo mu yandi moko abafurera baki bose, mwe b'inyangamugayo, mwumva ko twese abirabura turabavandimwe, kandi ko tugomba kubana mu mahoro, ko nta mwe mufite ku gatima cy'impinduramatwara, ko nta muntu usumba undi, kandi ko abantu bose bagomba kubaho mu mahoro. Mufite ku gatima muzi neza ko mwumva neza ko nta mpamvu yo kumva ko ugomba guhaka runaka cyangwa se ko agomba kuguhaka. Ndabakunda kandi ndabashimiye. Mugira ku gatima tujye duherekanya amakuru, umwanzi wacu tumuvugiriza induru. RDF M23 ni mutahe bitaraba nabi, kuko ibi byo turabazi, iyo rugatse yanyu ntabwo ishobora gutsinda urugamba, mwaratsinzwe, izo
ibyo mwatsinze byararangiye ntabwo intambara z'ubushize mushaka kuzirwana uyu munsi muri preza ngaho rero mwebwe nkunda kandi mwebwe nzirikana iteka mugira gatima cy'impinduramatwara kandi ibyo dukora byose muze twiyiruganize twirinde guhubuka twirinde arogance kandi tugire ubwenge tukurikira umwanzi umunsi ku munsi tumumenye neza natwe twimenye aho ngaho mu ntambara nyinshi tuzarwana kuko sunze yabivuze nta na rimwe tuzatsindwa. Murakoze rero mugira gatima cy'impinduramatwara ndabakunda. Ciao.